ntagari we yo DC niyo rarababaje ese nyambo none harakora iki ese nyambo arafata igihe cyemezo ese nyambo yabakatiye niyo ribyukuri guys niyo ri yabagiye mukaga ese nyambo arakora iki guys mwahikaza no kuri Venke Empire niba ariko bwambara ugeza hano kuri Venke Empire usaba kugira ngo ubakora subscribe ubundi tujyana na muzindi bende sentisi za filime ya Kibanga kandi guys niba ariko bwambara ugeza hano kuri Venke Empire ndagusaba gutanga igitekerezo cyawe kuri Niyori cyangwa se Nyambo cyangwa se Dete ese Nyambo murabona kuba abonye hano mafoto yo Niyori ari gusomana na Dete murabona Nyambo arakora iki ese Nyambo ararenza hiki ese Nyambo murabona hari ikintu yakora guys nimba urimo kunza filime ya Kibanga murabizi ko tubakunda cyane kandi nimba urimo kunza filime ya Kibanga ndagusaba gutanga igitekerezo cyawe kugira ngo nawe ube wabashe kuba umunyamuryango wa filime yacu Ibanga guys ese Niyori wamugiriye inama ese Niyori murabona arakora iki kugira ngo noneho Nyambo abashe kwemera ko Niyori atari mu makosa ese murabona Niyori noneho hari ibindi arongera kuvuga imbere ya Nyambo ese Niyori noneho arongera avuga iki guys ndagushishikaza gutabura kuri episode yari yose filime ya Kibanga kandi murabizi ko tubakunda cyane niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubageze ibikorwa byose bya filime ya Kibanga ese Nyambo we arirengagiza amafoto yabonye akomeza kundana na Niyori cyangwa se Nyambo arafata umwanzuro wo gukatira Niyori bya nyabyo ese guys wowe ari wowe wisize mu mwanya wa Nyambo wakora iki ese urabona hari ikintu warenzaho ku bintu wabubonye guys murabizi ko tubakunda cyane Niyori we yakoze ishano hakiri kare Dete we akazi ke yaragakoze ese Nyambo mwe muri kubona arirengagiza amafoto agakomezanya na Niyori cyangwa se Nyambo agiye gukatira Niyori guys narwo turategereje biraza kuba muri episode irasohokejo kandi niba uri mukunzi wa filime ya Kibanga ndagusaba kutabura kuri episode yari yose ya filime ya Kibanga kandi murabizi ko tubakunda cyane niyo mpamvu narwo tuba turi hano ngo tubageze ibikorwa byose bya filime ya Kibanga guys ese Dete murabona yaba atari gatumwa ese Dete koko yaba yaratumwe na Eve ese Dete murabona umugambi we niba ari we watumwe na Eve murabona umugambi watawe ubugezeho ese Valence we ukoze bino bintu yabaze ikintu abikoreye guys byaba ari byiza Nyambo akomezanyije na Niyori ese wowe ukunda filime ya Kibanga Nyambo akomezanyije na Niyori nibyagushimisha ese Nyambo akatiye Niyori nibyakubabaza guys murabizi ko tubakunda kandi nimba uri mukunzi wa filime ya Kibanga wahikaza hano kuri Venke Empire ndagushishikaza gukora subscribe niba nawe utarakora subscribe ndetse nawe ukoze subscribe hano kuri Venke Empire ndagushimira wisemo neza kandi niba uri umunyamuryango wa filime ya Kibanga ndetse ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo ndagusaba kuba umunyamuryango wa Venke Empire kandi buri bende senti yari yose ya filime ya Kibanga ndagusaba kuzayikurikirana kugira ngo ujye ubona amakuru yose ya filime ya Kibanga guys ikibabaje ni Niyori na Nyambo ubwe ese murabona bano bantu babiri batababaje cyane ese urabona Nyambo we atagiye mu gihirahiro guys birababaza kubona umukunzi wari kuguca inyuma ese Nyambo arongera hiki guys murabizi ko tubakunda ndagusaba kugira ngo ube watanga igitekerezo kuri filime ya Kibanga kandi niba uri umunyamuryango wa filime ya Kibanga ndagushimira wesemo neza ese Dete murabona arakora iki kuri kino kintu kibaye ese Dete guhamugani yabakunda Nyambo cyangwa se Niyori ese murabizi ko Dete yaba yaratumwe na Eve cyangwa se Dete yaba ari urukundo rumugenza guys ndabakunda cyane niba uri umukunzi wa filime ya Kibanga kandi niba uri umukunzi wa Miss Nyambo ndagushimira wesemo neza kandi ndagusaba kugira ngo nuze kuri kuri episode yari yose filime ya Kibanga kandi murabizi ko filime ya Kibanga ariyo filime ya mbere muri Rwanda imeze neza guys niba uri umukunzi wa Miss Nyambo ndetse ukari umukunzi wa filime ya Kibanga ndagusaba igitekerezo ukigira Niyori cyangwa se Nyambo ese Nyambo gatire Niyori bya nyabyo ese Nyambo acize nzira cyangwa se arababarira Niyori guys nagutindiye twongere duhure ku indi episode kuri cyara filime ya Kibanga kandi ndabakunda cyane niyo mpamvu
mane hano mbagezo bende sinso sa filme yacu ibanga.